Urukundo nishaka kurwanya urukundo rwayo yaba iri kwirwanya ahubwo iruhundagaza kuba ari mwisi ngo bakizwe narwo. Shalom shalom, ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose, n'amahoro bye bibane name. Ndagusengeye ngo uhishurirwe iby'ubwiza n'urukundo rurenze ubwenge bwa muntu twakunzwe. Barumva igice cya 8:30 wabo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije. Twabonye ijambo gutsindishirizwa, ndashaka kugenda nihuta simbitindeho kubera ko ibi bintu byose biraremereye, no kuguma umucyo wo kugira ngo urusheho nawe kubijyamo imbere usobanukirwe kurushaho. Akitso baratubwira ngo nabo yatsindishije yabahaye ubwiza, tubwe gake yakubwiza nabo yatsindishije yabahaye iki? Yabahaye ubwiza. Ndagira ngo ubirebe ibi bintu si iby'izabaha, ni ibintu yabahaye. So iyo avuga ngo abo yatsindishije yabahaye ubwiza, wowe ushobora kujya aho ngaho ntubone ubwiza yabahaye, ahubwo ukajya utekereza ko afite gahunda yo kubaha. Ni byiza, biba bisona neza, ariko by'ukuri ibyo nabyo ni ukwambura abantu iby'Imana yamaze kubaha, ukajya uvuga ngo irateganya kubikora. Byo guteganya siko bimeze, ahubwo ibyo yamaze gukora niko bimeze. Ijambo akoresha hano mu Kigiriki cyitwa doxazo, ubwiza. Nuko ubwiza ni nako gasongero k'ibintu byose. Glory, la gloire, ubwiza, the glory. Ubwiza nicyo, niko gasongero k'ibintu byose, aho ibintu byose bigomba gusoreza. Kuko nanone ni Imana iba mu bwiza, utuye mu bwiza, yadusangije ubwiza. Ubwiza se niki? Nicyo cyegeranye. Naho ndagira ngo wumve ijya doxazo, ubusanzwe bivuze guhindura umuntu glorie, glorious, no guhindura umuntu uw'icyubahiro, wo kubahwa, wo w'igitangaza. Uri kuvugamo the fullness of honor, ubwi umwuzuro w'icyubahiro, honor, kubahwa mu buryo bw'igitangaza. To magnify, bivuze gushyira umuntu hejuru hashoboka. Oh my my, iryo jambo ni rimwe gusa doxazo, ubwiza. Ubwiza burimo ibintu byo gloire, ibintu by'ubwiza, harimo icyubahiro, harimo gushyirwa hejuru, gusingizwa. Uko ni nako Imana yitwa, ni nako Imana igaragazwa, ibigaragazwa. Igaragazwa nk'Imana y'ubwiza, Imana iri mu bwiza, Imana yo kuramya, Imana y'icyubahiro, Imana yuzuye, yo kushyirwa hejuru, ibintu nk'ibyo. Uko niko Imana gara mu isezerano rya kera n'isezerano rishya. Iryo jambo rirakoreshwa glory, gloire. Ariko iri jambo doxa rikaba rifite umuzi mu mikorere y'ubucuruzi. Byasobanuraga uburemere, heavy, heavy, weight, weight, heavy, ikintu kiri heavy, ikintu kiremereye. Ni nayo mpamvu mu Giheburayi ari kabur, kabur, bivuze uburemere. Doxa, uburemere, naho bivana. Noneho ibyo bintu bikavuga urugero nk'uko wavuga ngo igiciro cy'izabo buryiza habi biremereye. Buri ya kera tutarazana ibintu by'amafaranga, bashobora gupima ngo ingano ya seyiri zagurwa wenda shekeli imwe cyangwa izahabu ingana gutya, bapima n'uburemere bw'iyo zahabu. N'isi zahabu wayipima ute? Ubwinshi bwayo wabupima ute bitari mu buremere?
ni mu buremere. Ni nacyo gituma ubwiza busushanya busobanura nako nago bushushanya ni uburemere. The glory of God uburi kuvuga uburemere bw'ubumana. Uburemere bw'ubwiza. So ubwiza bufite n'uburemere. Burakwicarira kweri kweri bukagutwara, bukakubata ubwiza. Bubata ni bwiza cyane. So nicyo gituma iki kintu cy'ubwiza ariko gasongero k'ibintu byose. The weight of the glory of God, iravuga ngo uburemere bw'ubwiza bw'Imana. Wamizwe nabwo cyangwa bukwambaye cyangwa wabwambaye. Nubwo ibyo bintu bizaba mu mwuzuro wabyo nyine bugasongera ukikeragano turi mu ka age turi mari kubwo bwiza n'uyu munsi turabufite bugenda ahubwo bwiyongeranye zibyitwa kuva mu bwiza ujya mu bundi ni nacyo gituma mu gucungurwa hagomba kubaho urugendo rwo kuzamukira mu mugubwo bwiza kugeza igihe bigeze ku gasongero kabwa aribyo byitwa ubwiza bw'abana b'Imana. Nabizi twabisomye muri iki gice atubwira ngo kugira ngo ibyaremwe byose nabyo bicungurwe bivane mu bata bwo kubora byinjize mu bwiza bw'abana b'Imana. So the glory. So muri ubwo bwiza ni hagaragaza ko nta gupfa kurimo mbega urebe ikimana iricyo kiremerera ikintu cyose ikitari cy'ubumana cyose kikaburirwa irengero. That's glory. Ubwo ni ubwiza. Nayo mpamvu iri kwiga ngo isezerano rya kera ubona ko ngo ubwiza bwaje muri rwa rusengero ngo abatambyi ntibashobora gukora ngo ndetse na Mose ubwananirwa kwinjira kubera iki nta kintu cy'umubiri cyari kigikenewe nta waka yari ikenewe nta kintu bari bakeneye kubera iki ubwo bwiza bwakoze umurimo. Ubwiza burahagije gukora no guhindura ibintu byose. Ubwo bwiza rero bwabaye igikorwa kandi bwagaragajwe na Yesu Kristo umwami wacu. Bituma tubona umugambi udahinduka, udahinyuka, utakorwa, utavanwaho kuva kera w'Imana muri uwo ngo. Tekereza atangira atumenya kera isi itararemwa bigasoza twinjijwe mu bwiza. Waremewe iki kwinjizwa mu bwiza? Wahamagariwe iki gushangwa n'isho y'umwana wawe? Warahamagawe ngo uruhuke, warahamagawe ngo winjizwe mu bwiza. Ubwiza n'ubw'Imana. Si uba winjijwe rero mu bumana gusangira nayo ikifite. Imana ishimwe. Ni nacyo gituma ibi byose twabonye biri ku murongo nk'uko Pawulo abikora ava ku cya mbere kugeza ku cya nyuma umurunga 50 y'uburyo Pawulo abihuza atangira abo yamenye kera hanyuma akavuga ibyo ibyo gutoranywa gutoranyizwa muri we kugira ngo dushanywe n'isho y'umwana we hanyuma akavuga ibyo guhamagarwa hanyuma akavuga ibyo gutsinjishwa hanyuma agasoreza mu bwiza. Uwo murunga iyo shene yose uri kumva nta na kimwe kivuyemo kikakugeza ku gasongero kitwa ubwiza. Hakabaho glorification ku guhabwa ubwiza. Bivuze gufatanya n'icyo cyahoze kiri muri kamere y'Imana. To be a partaker of that which is original in God. Uhindu kufatanya n'ikiri mu mana. Petero yatubwiye ngo dufatanya na kamere y'Imana. Tumaze gukira konekara kwaza mu mwisi no kwifuza. So dufatanya n'icyo cyahoze muri kamere y'Imana. Ariyo yonyine ikisangije tukagisangizwa. That is glory. Ngo nubwiza. Bisobanura rigo ubuzima bwe. Bisobanura ubuzima bwe. Rezo n'icyo afite muri we cyitwa ubuzima. Ubwo buzima bwe nibwo dusangizwa nawe. Nanone ni excellence ye uzi ubudasingi ubudasabwe ubudasa bya bintu byiza byo ku rwego rwo hejuru
ibyo bintu ubudashyikirwa donc kuba indashyikirwa excellence ibyo bintu biri muri data nibyo natwe tube pateka of dusangizwa na abantu bavuga ngo urumva kuvuga ngo ibyaha ikihano urazana ibyaha ukora ikihano nese ibi ni ukutuvangira iyo uzi kuvuga ibyaha hano turi kuvuga ubwiza turi kuvuga ibintu usangizwa usangira na data icyafite So don't waste your time in sins. Kubivuga no kwivanga. So you're talking about kuvuga gusangira na data icyo afite. Guhabwa icyo afite. Icyo yari yisangije. Akaba ari cyo sangira na. Ibi bintu bigahindura burundu nyine muntu ishusho ya muntu ikaba ikindi kindi. Ntabwo bikiri umuntu gusa ubu muntu bwe buhabwa ikindi cyerekezo. Ikindi gisobanura umwizera ibi bimuhindukira influence bimuhindukira ibimugenga ibimuyobora ibimuganze ndetse nibiguma imbere gusa ahubwo bikaza inyuma agahindurwa nabyo nicyo cyanyuma Paulo aduhishurira muri ya mirungo itanu y'iby'agakiza ngo Paulo abitwereka nicyo cyanyuma nicyo giheruka ibintu nicyo cyanyuma umva uko Paulo abivuga mu Bafilipi naho twebwe biwacu ni mwijuru aho ni 3:20 kubivuga ko iwacu ari mwijuru uvuga ngo tuzajya mwijuru nari kuvuga iwacu ni mwijuru aho iwacu aho tuba ni mwijuru aho dutegereye umukiza kwa zavu ushobora kumva gutegereza umukiza kwa zavu azavaye zahari ari hehe muri twe turiye muri we mu yani magambo aha zava ni ukwimanifesta ni ukuza ahagaragara aha zava yava hese ahatari yava hatari niho dutegereye umukiza kwa zava ari we mwami Yesu Kristo so agomba kubaho kuguhishurwa kwa Kristo Yesu avuye imbere muri twe uzahindura uyu mubiri wumve none uko ni bibi niteka ryose babihura kuko kwigaragaza kwa Kristo kumugaragaro bihindura uyu mubiri wacu impamvu turi kuvuga guhishurwa kwa Kristo Yesu muri nibyo yandi yavuga ngo tuzi kumwara iki kidakwiye kugira nubwo iza buzahishurwa muri twe wishurwa kwa Kristo Yesu avahe muri twebwe right kuko ni hari uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe none si byo bikorwa bite ni cyagihe bwa bwiza bw'ikiri cyo bwamaze kwambara umubiri mbega igipfa kimizwe n'ikidapfa uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu numva ngo umubiri utarambara ubwiza ni uwo gucishwa bugufi kabisa kwacu akawishu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza arigira bagira ngo ni icyifuzo nibyo muri guhimba ntabwo ari ibyo guhimba uyu mubiri ugomba kwambara ubwiza bwe icyo kintu ntago cyumvikana ndetse hari heje twasobanuye kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose ibyo ari kubyumva navuze ngo intege nye zigaragara mu gucira abantu rubanza ariko kuko afite imbaraga nafite umwanya wo kujya gucine imanza yabikozese kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose muziki ari kuvuga kwigandurira byose ni imibiri ikabiyijana kwijana meaning ubwiza bwe bukayuzura byo gupfa bikibagirana eternity no kudapfa nibyukuri ni naho ibi bintu byose bigomba gusoreza rero Ibyo urabyumvishije ubwiza bufite aho bihuriye no kudapfa ku mubiri wawe byibuke byavuga ngo gucungurwa kw'imibiri yacu ubwiza ubwo ngo nabyo bibatuke ngo batabwo bitagira umumaro byinjizwe mu bwiza bw'abana b'Imana kumbi kitwa ubwiza bw'abana b'Imana harimo kudapfa none uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi akawukwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe Yesu yazutse afite umubiri w'ubwiza yego uriya mubiri w'ubwiza ni sample yuko wacu ugomba kumera byiyanga bikunda niho rero turi kugana ntago turi guta umwanya mu butumwa bwiza dufite aho turi kugana naho nga uriya mubiri niwo mubiri wacu nicyo ari kutwereka Shalom shalom urya nkunda nibyo mukundira ubwiza
nibwo ashaka ko wambara kwirakwiza ubutumwa bwiza hirya no hino reka nabandi babumenye ushobora gukora subscribe ku Church of Life Rwanda YouTube ndetse na Instagram ndetse na Facebook reka ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose biguciyemo uri umugisha shalom shalom Y a Uruguay